Haleluya, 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 Yesu ashimwe. Turakomeje dusoma. Tugeze muri Matayo 5:38. Mwumvishe ngo ntimukihorere, niko titre ivuga. Ntimukihorere. Sore dukomeze dusoma. Mwumvishe ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwe irindi. Iryinyo rihorerwe irindi. Ariko njyeweho ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi. Ugukubise urushyi mu musaya w'iburyo, umuhindurire n'uw'ibumoso. Umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe, umuhe n'umwitero. Ugutegetse kujyana nawe mu gikingi kimwe, umujyane no mu cya kabiri. Ukwaka umuhe, kandi ushaka kugutira ntumwerekeze umugongo. Uwiteka Imana itugirire neza. Birakomeye nyine, ariko nibyo Uwiteka dusaba abidushoboze. Reka two gucika intege ngo tugire kwizera gusa, kuko iyo umuntu agize kwizera Uwiteka Imana byose arabishobora. Ariko njyewe ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi. N'Imana irabizi ko ku isi habaho abantu babi. Ugukubise urushyi mu musaya w'iburyo, umuhindurire n'uw'ibumoso. Nyine birakaze pe, Imana ibishoboze. Kuko hari igihe ubona umuntu akugiriye nabi, nawe ukumva urababaye. Ariko umwuka wera agakwiye kutuzaho, ku buryo tugerageza gutsinda ibi bintu. Gutsinda ibi bintu tukagira izo mbaraga umwuka wera akadushoboza. Nangirira Imana umwuka wera ambeho. Ambeho anshoboze, anshoboze gushobora iby'abandi, gushobora ibi ngibi udusaba ko tugomba gukora. Uwiteka Imana aduhana umugisha umunsi mwiza.